Amakuru yihutirwa muri Congo uyu mwanya atugezeho, twagira ngo mwebwe mudukurikiye mwabashije kudutega amatwi no kuduha umwanya wanyu tubashimire. Njyewe mwumva muri studio cyangwa se mikoro za B&N TV Show ni Eric Bizimana. Uyu mwanya turagira ngo tubagezeho byinshi mu byaranze uyu munsi. Congo, uko twagiye tubivuga kenshi, yagiye ijya mu bibazo, ariko akenshi nayo ikabigiramo intege nke zo kubyikemurira. Uyu mwanya rero bigezeho aho umuturage wa Congo ajya mu mihanda akigaragambya, akamena ibirahuri by'inzu, agatwika imodoka ndetse akangiza imihanda nk'uko mubibona ku mafoto. Kuri uyu munsi rero nubwo habaye imyigaragambyo mu duce tumwe na tumwe twa Congo, ariko by'umwihariko muri Goma, abaturage bagiye mu muhanda barigaragambya. Uragira uti ese bigaragambirizaga iki? Ese bashakaga iki? Uriya muturage ntabwo ajya kujya mu muhanda kwigaragambya adafite impamvu. Twagiye tubibona hirya no hino ku isi ahagiye haba imyigaragambyo, nta nduru ivugira ubusa, kuko imyigaragambyo akenshi ikomerekeramo abantu, ikangirikiramo byinshi ndetse ikangiza byinshi, nk'uko mubibona ku mafoto yo muri Congo. Uyu mwanya rero abaturage bagiye mu muhanda basaba kurenganurwa cyangwa se kurengerwa, reka tubyite gutyo. Baragira bati, bo twabashije kuganira baragira bati ese niba igihugu cyacu kirimo imiryango mpuzamahanga kikaba kigumye kwangirika no kwangizwa n'intambara, abaturagihugu cyangwa se abanyagihugu tukaba tugumye kurengana, dutwikirwa, twicirwa cyangwa se ibyacu byangizwa n'intambara, ese ibyo bihugu cyangwa se izo ngabo zaba ziri mu gihugu cyacu zaba zimaze iki? Ku rubuga rwe rwa Twitter, Facebook n'izindi, Felix Tshisekedi yagaragaye cyangwa se yumvikanye avuga ku by'iyo myigaragambyo. Aragira ati ese abaturage ibyo bavuga ntibifite ishingiro? Mwe muri hano iwacu nk'abashinzwe umutekano mubasubize. Mu by'ukuri rero wakumva Tshisekedi we ni ntibindeba, wagira ngo ntibimureba, aba yabifashe nk'ibisanzwe, ariko twavuga ko ari barihima wa wundi wamize inda ya mujinya. Mu by'ukuri niba igihugu kigeze abaturage bajya mu myigaragambyo nk'iyi bakangiza ibintu nk'ibi nk'uko mubireba kuri aya mashusho cyangwa se kuri aya mafoto, ntabwo ari ibintu twavuga ko byoroshye na gato. Bana natwe ukomeza kudukorera subscribe kugira ngo dukomeze ku makuru ari hirya no hino mu isi, nta hantu na hamwe tutazakugerera ngo tukugezeho amakuru. Murakoze cyane rero ukomeje kubana natwe, reka tugume tukwegeranyirize.